Ngaho ugira 58, wumve ko nakudohoye. Njye ndashaka kuguha imari. Amafaranga yose niyo wari ugiye gutanga? Yose nyine. Uziko nta n'100 nari gufata bari. N'ubundi arayaduha. Arayabaha se bagute natabyemeye? Wowe. Nkimara no kuyafata, manze nanuyikubwize n'ukuri, cyokora ninkugirira amahirwe ndakuguriramo pampa ya 500, andi asigaye yose ngende nyarye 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 n'ihabara ryanjye. Mutunangire, mutunangire, nimara kuyamara. Ah, ibiryo uraje urya we Siliveri. Iyo ngeze hano nta nubwo uhita wibwiriza ngo umenye ikintu, kandi ujye ugabanya kujya upfundurira abantu amayoga. Dore ari kubita gutya wakikubara we, dore ni uko bazipfundura ariko Yego, bakiriya beza. Ubundi abana babazana mu kabari gute? Naho ubundi rero, chéri wanjye, ndagukunda, ndagukunda, ariko nkabura icyo nguha. Ariko nubwo inka njye nazimaze, wumva njye nakora no ku mirima nkaguha. Imirimo wakora? Njyewe ewe data, mba no kurinda n'uwakubeshya Tuvuga ku ndagapfusha kantu ingumi y'inkoko. Ko mu murima twagiye. Umurima, data we, hariya hirya mfite yo mu kibande. Tumanuke se tujye kureba? Ahubwo se ndaguha? Sha, umbwire. Ndahitamo he? Unanyishyure, nshaka kunyishyura, mfite izindi gahunda ngomba kujyamo, ntabwo umunsi wose. Harya amafaranga, Siliveri, ariko ntabwo uba wumva wa Byari bose, byari rwose. Ndaza no kuza kukanywa ngeze Ahubwo boss. Oya, umbaze nyine, mpereza, mpereza, ariko wowe ufite ikihe kibazo? Igihe murabara. Ye? Igihe nkwereye murabara. Nawe waza kubara ariko. Ngaho kanda ku kanyenyeri urageze. Nawe waza kuza kugira. Kanda ku Wagiye kanyenyeri. gusakuza abantu, ntabona ko turi kuganira. Ako se hano si business? Kanda akanyenyeri, man. Ni business nyine, turabyumva neza. Njya kukuzana amafaranga si business. Nziza, siko mvuye mu rugo nkakubura, mwana. Naje gushakira umwana wanjye imiti ya mitiyu. Barambwiye ngo agiye hepfo mu gacyamo, naho nikozayo, kumbe wari uri hano. None se ko mbona witurije ntacyo bikubwiye? Ibiki se kwa? Kandi ugura wasanga utabizi. Kuba umwana wanjye arwaye byo byampangayika. Uri mu by'umwana ararwaye, amasambu barayagurishije, bayamaze ngo. Bande bagurishije amasambu? Bishatse kuvuga ko ari amakuru utaramenya. Nayo nzi. Umva, byakaze, byakaze. Inkuru se ninde uzirwaye kandi? Izo nkuru uri kuzana hano. Ubu bishatse kuvuga ngo ni njyewe ukugezaho bwa mbere ugiye kukubwira iyo nkuru. Ni bande bari kugurisha tugiye Umva. gusenga? Ariko ntuzabigire ibanga, uzavuga ko ari njyewe. Nibo abaturanyi bo hirya bari kugurisha? Biva mu baturanyi ariko. Rufende ku mugabo wawe, amasambu arayamaze. Ariko noneho aka nakumirwa. Dore ubwo ngubwo, dore ukuntu byagenze. Yaje, urabizi anywera iwanjye, ntakunda kunywera, Diane irimo 20,000, urumva? 20,000 byose? Noneho se tuza abafashe izindi Radiant, niba ari umunani, urumva ako byose hamwe twabihuje biba 30. Mwishyuje abura ayo kwishyura. Dore uyu yari ari kumwe n'ikindi gikobwa, urumva? Noneho abarambwiye bagiye kugurisha isambu, abona yishyura n'uwo mukobwa, sinzi icyo bapanga. 30,000 byose abikurimo ideni? Ideni. Kubera inzoga? Ahubwo ubwo ngubwo Umwana wanjye agaramye yari arwaye. Ese arwaye? Yaburaye, yagize ute mani, inzoka ziramwishe, umva. Ni inzoka nyine, ni inzoka nyine. Ubwo n'umurima batungaga Ni kuwuhe murima se? Ndabizi se, rupfendeke. Mbabara tujye kureba abo bantu batangurishiriza umurimo. Njye tujyane. Tujyane nyine. Umva, nari nje kuguha inkuru ishyushye, utangira muri ibyo bintu pembeni mada. Wowe genda ujya gukurikira ibyawe n'umugabo, ahubwo njyewe ujye unshimira ubugize Imana ubonye intumwa. Ngo yari ari kumwe n'indaya? Fatira, nari kuyinyaruka. Kagiye Ibyo ndaye kureba. ntabwo mbizi, ni igikobwa. Kangiye kureba nta Ariko ni kibazo. cyiza we. Umva, nawe utangiye kunjira. Nyaruka, nyaruka. Kagiye kureba Imirima nta barayimaze. Sawa. Do, ndabatwitse. Byatinze kandi. Ariko agiye kuza. Nyine Ndabizi ko kugira ngo atajya kandi anica kazi, gahunda. urabizi ko mba Ariko agiye narushye. kuza, ariko chéri ndagukunda, dore kiriya cyose ngiye kuguha. Waho se n'uwo ugiye kumuha koko? Bagiye kumuha 62. Uramamo 20. Zo zonyine ndagukubita 40, ntacyo. Uzajya uza noneho nari buri Makumyabiri cyumweru. n'eshatu, izindi 23, umugore ndagenda mukubitemo 200, ngenda arwarize. Makumyabiri na zingahe ubwo se? 23, ngenda asigara. Gute se kandi uranywa 40? Nka mirongo zino 62. Sinzi wakongera ukamuhamagara. Ariko muri aho. Ni wowe afande kabambwe? Ni njye. Urabona uno muntu ari umupaturo. Ni umupaturo, njye ngurisha n'abantu bazima cyane. Tumeze neza. Wa mukomisiyoneri yarambwiye ngo ufite umurimo wo kugurisha. Sha, inka zanjye zatangiye kubura ubwatsi, ndashaka aho gutera ubwatsi. Uzi n'ukuntu ntera ubwatsi cyane. Yewe ntazo, ni ukuvuga ngo kuva hariya ukamanuka hariya umucyamo wose ugatambika iyo kirengera Kugeza kiri hirya. Iyo ukongera ukazamuka. Gashobora kuba atampenze ra? Ahubwo ntitwahasinze. Hajya ngo nangahe? 62 zonyine. None 62? Ariko ni ukuvuga ngo nari namubwiye ati 62 nta mukomisiyoneri. Kandi umukomisiyoneri ndibuze kumwiyishurira. Nyine niyo mpamvu nanjye namwatse 62. Uyu se muri kumwe ni madamu? Uyu ni Njye ndihabara. Uyu nyine. Uri habara. Indagahabara. None se nta madamu ufite kugira ngo wenda aze kudusinyira? Oya, ntacyo, n'uyu hari igihe yayi nta Nanjye kibazo. nari Uyu kuko n'uwo Barasa. nduna, uyu Madamu n'uwo nduna. Wasanga mugiye kuzanteka imitwe. Oya, madamu Oya. ntabwo ari sawa. Uyu nyine ni ukuvuga ngo uyu ni uwo nifashisha, ni uwo nduna. Kandi nanjye Kuvuga ankunda ngo cyane. umurimo urahera hano Gutya. kumanuka ukagera kuri ugatambika kuri biriya ukagera biti, biriya biti ndeba byo. Biriya biriya. Kugera hirya. Hose nta nubwo ari ngombwa ngo tumanuke Ni tujye mu iwawe. rwanjye rwose, nta kibazo. Miliyoni 60 se ko mbona ni nyinshi? Oya. Hano hantu haberanye na miliyoni 50. Ntabwo ari nyinshi, ugera 58, wumve ko nakudohoye. Njye ndashaka kuguha imari. Akuze ukuntu ngenda ndimo umukiriya. We nanjye niyo mpamvu nakubonye mbona urimo umukiriya. Buriya sinagupfusha ubusa. Uyu murima ndagushaka, ndashaka guhita ntera ubwatsi urubingo hariya. Ahubwo se nzakuraho umuntu yampingira? Oya, abahinzi nzana nana bagushakira nyine, bajyaga bampingira nabo. Amafaranga, amafaranga yo ndayaguha pe. Ngiye kuguha miliyoni 55. Mirongo? Miliyoni 50 nizo. Reka manze mbaze nyine uno mudunangizi, uyu niwe ndunangira. Ariko nawe uri kunseka. Ah, niba nkudunangira ni ikibazo. Zifate nyuma ku mama yanjye. Ntabwo Uri kumva inama nakugira ngukunda indariye amafaranga. zifate ume mama yanjye. Shyiraho 500. 500 nta kibazo. Ahubwo rero ntabwo naje nzanye amafaranga, ariko nabasinyira agasheke, hari ikibazo? Harya ubwo sheke babigenza gute kugira ngo baboneho amafaranga? Hajya ntabwo uzi ukuntu sheke zikora? Wapi. Ni impapuro zemewe za banki. Ujyana kuri banki, iyo zibikizeho amafaranga, banki ikaguhereza amafaranga, nta kibazo, zirizewe. Njyanye y'urupapuro? Ujyana urupapuro nakwandikiye. Wari ubizi? Ngenda bizi, ngenda umusirimu rega nubwo mbana. Umusirimu namubonye. Ngenda umusirimu nubwo mbona nyine Tuba turi kumwe. twaraheze mu by'ubuhinge, ariko ubwo namenyanye nawe Ngenda bizi. uzansirimu. Ngenda bizi, nakubwiye ngo no mu ndege. Sheke. Oya, sheke. Hey. Sheke. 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 Ehe, sheya, ubwo tukagenda urupapuro muri Kubikuza banki. nyine, gufata amafaranga kunyishyura yanjye uho wagira n'umukuru wawe. Akantu wenda nahisemo ko wagira ntabwo. Nyine ngaho ngira izo ngo ni sheke, ngo ni sheyi. Sheke. Sheke. Kwandika sheke, ariko ngomba n'abagabo bagomba kugusinyira bazi neza ko uyu murima ari uwawe. Naba umugabo. Si umugabo ararenze. Nasiba. Nubwo ari umugore. Turashaka abandi bagabo nka batatu na We nubwo ari umugore yambaye n'ikabutura. Ubwo byoroshye, reka. Nyine. Mudugudu. Ni nanjye mudugudu. Wowe mudugudu. Reka, ni mudugudu nubwo ntabwo nashakaga kubimenya. Ntabwo urasobanutse utese mudugudu. Uyu niwe Tumeze neza. uyu niwe. Nanjye ubu ngubu mpaye umuntu wanyu wo mu mudugudu. Ubu ngubu rwose Kuko uyu ikaze. murima ubu ngubu ugiye guhita uba uwanjye kuva hano kugeza hirya iriya. Nizere ko nta manyanga arimo. Oya, kandi ndi Ahubwo mudugudu. weho gira Murakoze cyane. gira vuba. Reka tugendere mbandikira ako gasheke Dore nari nkasize hano haruguru mu modoka, kari gashijemo. kugira ngo ejo mu gitondo, urabona ko amasaha asa nk'aho akuze, muzagenda kuri banki babaha amafaranga. Nta kibazo rwose. Sawa, si tubyemeranyijeho? Tubyemeranyije. Weho nta kibazo, ariko uraba ubizi ko ibyo bipapuro bikora. Ndakubwiza nawa mudugudu. Witonze gake, ibyo by'ibipapuro ndikumva ni ibiki? Uje kungurishiriza umurima? Sino watu yaturutse. Hey! Ariko se mwa mugabo, uno mugabo ra? Ese umurima ntabwo ari uwawe? Uyu ni umugabo wanjye. Kandi yambwiye ko nta mugore agira. Nyine yanyihakanye kubera ko tutasezeranye. Ubu ngubu yankoreye 30,000 byose, yararanye n'indaya yirirwaye nayo. Ubwo mutasezeranye biroroshye, nese ubwo uri kuvuga iki? Hey! Uyu murima ntabwo ugomba kuwugurisha. Wasize umwana arwaye mu nzu, utuyoka twamwishe, ngo ugiye mana yanjye, urarana n'abagore, wirirwana nabo, none ngo ugiye kungurishiriza umurima. Siko nta soni ugira. Se sinahashye? Wahashye iki? Kumva nahashye, nta kumva ntagira. Akira. Wahashye ibyo ni ibiki ubaye ngo mereze umwana? Akira, ushyira umwana. Warya ugahaga. Udahaga Kuki se? utabihaye inda ye? Ababirya ni uko barusha ubwiza, ababirya ni uko barusha ubwiza ra. Wafashe amahaho. Kumbuza Atama wowe. kwigurishiriza. Wabikora wabishyira. Kumbuza kwigurishiriza umurima njyewe iyo wabikuye kwa Nta nyoko. murima ntabwo. Ubundi se wabikuye kwa nyoko? Wowe se wabikuye kwa nyoko? Genda ujye ku Twarabishakanye, nta kintu wazunguza. Genda. Gende mubanze mwumvikane, ngiye kubishyura amafaranga, ibyo bindi muri Yego, rata. Amafaranga y'iki? Yego. Amafaranga y'iki? Zati, weho nyishyura. Ayahandi. Yakubwiye ngo Andi amafaranga. Uruhe rwanda? Weho na rwa rwawe. Nararwiteye. Simbasanga no mu rugo. Ariko Urumva? ndebera Jya umbuza kwigurishiriza Andimo umurima. amafaranga agomba kunyishyura. Mubwire ko ubwo Polisi, tugiye kureba mudugudu na mbere yo Kandi ndi mudugudu ntabwo mudugudu kuva ryari, kuva Yumva ryari? niwe mudugudu. Uregera kari urega. Baze bambwire. Bafashe indaya nawe urayizera ngo ni Ese mudugudu. ndamwizera. Ntabwo ari mudugudu. Ngo noneho ngiye nkubwire ukuntu byagenze. Nanyuze kuri ka kabari karuguru iriya, barambwira ngo hari umuntu ufite umurima ngo ugurishe. Maze bambwira ko nta n'umugore agira. Uyu nguyu bambwira ko ari we mudugudu. Maze nari ngiye kwishyura 55 miliyoni zose. Aya mafaranga yose niyo wari ugiye gutanga? Yose nyine. Uziko nta n'ijana nari gufata amari. N'ubundi arayaduha. Arayabaha se bagute natabyemeye? Wowe. Nkimara no kuyafata, maze noneho ikubwize n'ukuri, cyokora ninkugirira amahirwe ndakuguriramo pampa ya 500, andi asigaye yose ngende nyarye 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 n'ihabara ryanjye. Mudunangire, mudunangire, nimara kuyamara nzagaruka. Wadunangira utadunangira, nakubwiye ati ikintu no murimo nakuva hano. Ziba. Nawe ziba. Njye ndakubwiye ngo uzajya ujya Ubwira iki? gutegeka ibyo kwa siko no kwa nyoko. Ariko Ibi ngibi ni ibyo kwa kambere sha. Urumva, ibi ngibi nabisigiwe na nyogokuru. None se mudugudu, ko mbona ubuze gica, ubwo aya mafaranga ndacyabahaye koko? Ndakubwira ngo uno ni umusazi, uri kubona se ari muzima? Ariko amafaranga urayabaha genda umugore. Wagabanyije agasazi. Uyu nguyu yarasaze, we n'umwana we ni abasazi gusa. Si baguhaye. Ni abasazi. Ariko ko mugiye mujya Ikimenyimenyi kurya. kuki azi ko mfite umwana? Tugendere umwana None wanjye. se uragaragara nk'umuntu ukiri umukobwa? Twarasezeranye. Wowe wasezeranye Uri no ku nande? cyangombwa. Ntabwo ari we wabyivugiye ngo Nakizana icyangombwa, nakizana. Tugende ujye kutwera amafaranga. Ubwo umurima wawe ndacyawuguze kandi Urawugura. ufite umugore. Uyu murimo Yagiye mfite gahunda yo mudugudu ndahari. kuwugura, amafaranga nayapangiye nyirikabari. Banamwishyura gute? Mudugudu ndahari. Ndamwishyura Kandi gute? andimo Nayapangiye. amafaranga, agomba Njyewe- kunyishyura. Uyu mugore ntabwo njye nta n'ubu- reka manze mubwire, njye mukore mu matwi Oya, nubwo oya. uragira Oya. uranyishyura. Wamuretse akahangura, wamuretse akahangura. Buriya umugabo ukubita umugore aba ari imbwa. Nta kibazo, ariko Ariko yabonye nanone amafaranga. n'umugabo wakubiswe n'umugore nawe aba ari imbwa. Aba ari imbwa. Ariko reka tubanze twumvikane neza, muze mwebwe wowe n'umugore tubanze twumvikane neza niba umurima muwuhuje, muwuhuriyeho, mbone kubaha amafaranga. Hoya, ni njyewe na Rufeni. None se wari umugore we? Oya, ntacyo ntacyo, ntacyo. Mwese ubwo njye ayanjye ndayabona. N'ihabara rye amafaranga undi amafaranga. Ayanjye ndayabona gute? Nyine kuri amafaranga. Urashaka 200? 200 yose. Igipera kuri- 200 yose. Igitanu. Muri kubipanga se, muri kubipanga? Ayanjye si ubwo. Aho reka tugende nyine, reka tugende tubiganireho. Umurimo Kuko amafaranga w'amafaranga. nayapangiye. Umurimo w'amafaranga agenda ate mbere yo kumbwira gutyo ngo amafaranga Naramubomoje. Wamugomoje iki? Naramubomoje, agomba Naramubomoje. kunyishyura. Cya gihe. Ryari? Cya gihe igihe natindaga. Hari umunsi wasibaga kuza kubomora iwanjye, warangiza ukajya hejuru y'iyi. Igihe natindaga gutaha, cya gihe nagusabye ukanya. Mugende mubanze mubyumvikaneho, mbone kubishyura. Ariko ibyo twumvikanaho ni ibiki ko umurima ari uwanjye kandi ko amafaranga nayapangiye? Njye ubundi twumvikana ibiki? Njyewe ahubwo mukiriya, weho mpa amafaranga, ubundi umurima utware, naho ibindi byo kumvikana ndumvikana ibiki? Ariko Rufendeke nazamara kuguha amafaranga bikazaba ingaru. Oya, ibyanjye nta ngaru. Ingaru se gusa wowe ubeshye uyatange, noneho tutumvikanye urebe ibikubaho. Ese wagiye kakwiremereza amaso? Arajya kakakubwiye ngo ni mudugudu. Mudugudu da. Tugende tubaze kuri ka kabari wabajije. Uziko n'umuntu nyiri kabari, akabari uje nako kandike kuvuga ibanga, yambwiye ngo mbigire ibanga. Ku mana yanjye, ubu nzagire. Kiriya kigabo. Ubwo rero ndumva amafaranga yanjye yaba agiye gushya. Aho kugira ngo nzishyure ibintu bizanshira mu manza, nabireka nkazajya kugura wa wundi wa karaveri wa hariya hirya. Hari undi nari nabonye. Oya. Uranyishyura rero. Mukiriya, oya. Urareba uko Umurima unyishyura. wanjye noneho ndagabanye ituma 50. Umurima wanjye. 50. Ariko se ubundi ko wambwiye ko ari we mudugudu, kandi uyu mudugudu wose ukaba usanzwe uzi ibijyanye n'amasambu yabo, 50 miliyoni umurima nawushimye, ntabwo wancika. Ngiye kuyishyura, ariko ikizaba Njya mu uzambera kuzaburana. Uzaburana Uriya abantu. ugiye gutanga amafaranga hejuru y'inshoreke. Oya. Yakubeshye ngo Oya, we ntabwo ari amafaranga. mudugudu. Njyewe naburanye n'izo mu mwobo. Yeah. Urumva, ndagenda mburana n'imva. Reka mbanze nkubwire. Ratura umuntu w'umugabo. Rwarananiranye rwa karoveri ni njye wari ugenda rukemura. Wishyure. Genda Pfa ko bandi kumwe na mudugudu. Yego, ngende mudugudu. Ngende mudugudu. Nta kibazo sha, genda uyatange. Hari igihe uzicuza icyatumye uyatanga.